Yes, reka ngusuze kandi mwifurize kugira ibihe byiza wowe ukunda amakuru n'ibiganiro bitambukano kuri Irisa TV. Twizere ko umeze neza. Niba utameze neza kandi wihangane muri ubu buzima niko bigenda. Hari igihe byanga ariko ntago babisobanuye ko bizakomeza bikanga. Wowe icyo usabwa ni ugukora cyane, ugahatana, ugasunika, ugapushinga. Buri kimwe cyose kiba kizagenda neza. Mwabyumvishe ni Jean Bosco Kabayisenga ugarutse mu makuru y'imikino agiye atandukanye. Ni amakuru tugiye kwibanda ku maekipe ari gukina imikino mpuzamahanga, ndavuga APR ndetse na Police FC. Hari amakuru agiye atandukanye muri APR FC. Ntago inkuru zirimo rwose ari nziza, harimo inkuru y'akababaro iteye agahinda. Yego, icyo gushima Imana nuko nawe amaze kwitaba Imana, ariko muri iyi kipe y'ingabo z'igihugu rwose ubwo abakunzi bayo berekezaga muri Tanzania, dore ko bo bari baciye mu nzira nyine y'amaguru, bari baciye mu nzira y'amaguru bari muri bus, bari benshi cyane, ariko bakoze impanuka rwose, impanuka ikomeye cyane ku buryo ubu tuvugana abantu bane rwose bakomeretse cyane ku buryo nyine usibye Imana igomba kudufasha. Nihagire n'umwe witaba Imana, naho ubundi abantu bane bakoze impanuka ikomeye cyane ariko ku buryo nyine Imana ariyo igomba kuba ibarinda. Abafana nyine ba PLS bari batangiye urugendo rwerekeza Dar es Salaam gushyigikira ekipe yabo mu mikino ya CAF Champions League izahuramo na Azam FC ku cyumweru. Bakoze impanuka bageze ahitwa Nyagasambu. Turaza kukubwira byinshi by'iyi mpanuka, ese byagenze bite, ese ni bande bamaze gukomereka cyane, ni bangahe, ese bakomeretse bingana iki ku buryo twavuga ko bashobora no kwitaba Imana cyangwa se bashobora gukira. Ibyo byose nibyo ugiye kumenyera muri iki kiganiro, ariko kandi n'ubundi ubwo turahita tuganira kuri ekipe ya APS. Iyi kipe y'ingabo z'igihugu imyiteguro iyigeze kure rwose. Iyi kipe harimo amakuru menshi, inama n'amanama, reka tubivuge gutyo, inama n'amanama byarateranye. Iyi kipe man, reka mbabwize ukuri, ibi bintu ntago bizayihira APR. Iyi pressure yo ubu bwabo bishyizeho, nge ibi narabivuze, ndavuga ni iyi kipe yishyize kuri pressure, cyane cyane uyu mutoza Dajkonovic yishyize kuri pressure ishobora kuzatuma yirukanwa, kuko afite condition imwe gusa: sezerera Azam FC ugumane akazi kawe, sezererwa na Azam FC tukwirukane, niyo condition nta kindi. Uyu mutoza Dajkonovic yishyize ku gitutu, araza gushyiramo aba bakinnyi b'abanyamahanga, byo ni itegeko arabashyiramo, ariko se ntibibuze kwangiza. Uyu munsi wa none hari abakinnyi nko muri defense, Nshimiyimana Yunus yego si mwiza, ariko yari amaze kumenyerana na Nige na Clement. Ibaza umutoza yanze kubashyiramo kare, ari umusubane ugiye kumushyiramo ku mikino mpuzamahanga. Ibi ni ibintu twamye turirimba kera, turavuga tuti hari igihe azategekwa kubashyiramo, hari igihe azaba asabwe kubashyiramo, nyamaze yakaba yarabashyizemo kare, akabamenyereza game, akabamenyereza APR, akabamenyereza umwambaro wa APR. None uyu munsi wa none ategetswe kubashyiramo na yandi mahitamo afite. Ndaza kukubwira byinshi bitandukanye igitegereje uyu mugabo. Ehe, nibyo ngiye kukubwira. Musabe gukora subscribe, gufungura notification, ndetse kandi ukande rwose like, share, uduhe n'igitekerezo kuri Irisa TV ku biganiro byose dutambutse hano umunsi ku munsi. Hanyuma mbere yuko dukomeza, man, abantu bari kurya amafaranga, abantu bakize aba diaspora bakize, ukabona umuntu afite amafaranga mu buryo utapfa kumenya, by'umwihariko niba uzi ko herereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
ukabuherereye muri Canada, mbabarira ya mafaranga nagucike, mbabarira rwose. Hari platform yitwa Starfish iri gutanga amafaranga menshi kuva ku 5,000 by'idolari ukagenda ukazamuka ukagera ku mafaranga. Man, abantu bakize ugasanga umuntu ari muri Amerika, muri Canada, man, ariturije nta kazi afite ariko arinjiza idolari buri munsi, bro. Bakize, kurikiriye video neza wumve witonze uburyo wakiyandikisha n'ibiki ibindi byose. Kandi ku bisobanuro birambuye hariho nimero ushobora kwandikira kuri WhatsApp, hariho na email ushobora kwandikira ukababaza byinshi bitandukanye niba wumva ushaka gusobanukirwa byinshi. Reka ngaruke mu kanya nyuma yo kumva iyi video. Iki ni ikiganiro cy'impinduramo imibereho y'ubuzima, aho ibyo ahora gukora ku buntu wigishwa uko watangira kubikora ubihemberwa. Kino kiganiro ni urukurikirane rw'inyigisho tugiye kwigishwa n'abashinze Life Leadership Company. Muri iki gice cya mbere bakaba bagiye kutwigisha uko baho mu buzima bwiza wahoze wifuza, kandi bakanatwereka urubuga Starfish Platform rw'iryo shyirahamwe n'uburyo turukoresheje ubuzima bwacu mu minsi yose twakunguka cyane, bikaba ari nabyo byatugeza ku buzima twahoze twifuza. Nk'uko dusanzwe tubizi, ntushobora kuba umunyamuryango cyangwa umukozi ngo utangire guhabwa imigabane cyangwa guhembwa nta na hamwe wanditswe. Wabyumvise neza? Ntushobora kuba umunyamuryango cyangwa umukozi ngo utangire guhabwa imigabane cyangwa guhembwa nta na hamwe wanditse, cyangwa nta n'umwe wakira application y'ubusabe bwawe, cyangwa utaremezwa nk'umunyamuryango. Ndabasuhuje, nitwa Simon Mwanafunzi, nkaba ngira ngo mbasobanuye ku buryo bwimbitse ukuntu uba umunyamuryango wa Life Leadership n'ibisabwa kugira ngo utangire gukoresha urubuga rwa Starfish Platform. Mbere na mbere usabwa gusobanurirwa n'umukozi wa Life Leadership, ukanabaza ibibazo kandi ugatahura ukamenya ino business icyo ari cyo n'akamaro kayo, cyangwa inyungu uzakuramo mu gihe uzaba winjiyemo, ukamenya icyo bizakungura n'icyo bizakuzanira. Nkiri aha ngaha nkaba nabamenyeshaga ko keretse inyungu z'amafaranga uhabwa igihe cyose ugiye guhaha cyangwa kurangura, ukaba uzanasubizwa amafaranga utanga umwaka urangiye akazana n'inyungu mu gihe cyo kuzuza amatagisi, Life Leadership ikubakira ubuzima bw'ahazaza ukazajya ku rwego rwiza, hanyuma ugahembwa ku kwezi amafaranga atubutse. Kandi iyo ni inkuru mpamo. Kugira ngo ubyumve ko ibi ngibi ndi kukubwira ari ukuri, ntiwahakana ko abatuye isi bose bajya mu masoko guhaha, kandi buri wese aba ashaka kujya kugurira ahantu azi neza hahendutse kuruta ahandi kandi harimo inyungu. None niba Starfish igukuriraho transaction fees, ukanagabanyirizwa ibiciro kandi ikanatuma usubizwa amafaranga yose bari baguciye agasubira mufuka wawe, wumva ari nde azasigara atinjiye muri Life Leadership? Nagira ngo mbabwire ko ibyo byose byoroshye kwinjira, ariko bishobora kuzahinduka. Kugira ngo winjiremo bizageraho usabwe ibirenze ibyo ubu ngubu basaba, kuko inyungu zirimo twifuza ni nyinshi. Iyo winjiye baguha badge number, nimero ikuranga, bisobanura ko abinjiye nyuma yawe bahabwa nimero ya nyuma yawe, ibyo bigafatirwaho cyangwa bikagenderwaho mu gihe ugomba kubona inyungu, kuko uko bakomeza binjira nyuma yawe birakuzamura bigatuma ugera mu ntera z'ubuyobozi, maze mu gihe wishyizemo ubushake n'umwete ukuzuza ibisabwa ukagirwa umuyobozi w'abinjiye nyuma yawe, ukajya unabihemberwa buri kwezi. Niyo batuye isi bose bajya mu masoko guhaha bakajya kurangura, kandi buri wese akaba ahangayikishwa no kujya guhahira cyangwa kurangurira ahantu hahenze, bisobanura ko mu minsi iri imbere isi yose zisanga muri Starfish Platform. Reka dukomeze na registration process. Kwiyandikisha bisaba ko ufite $60 mu gihe utuye muri Amerika, waba utuye muri Canada naho ugomba ko ufite $70. Aya mafaranga uyatanga rimwe gusa ku mwaka, bisobanura ko iyo uyatanze mu kwinjira uzongera gutanga yandi umwaka urangiye, ni ukuvuga uzongera gutanga yandi mu gihe cy'amezi 12. Iyo umaze kwiyandikisha ukomeza ku ntambwe ikurikira yo kwishyura membership cyangwa kuba umunyamuryango, kugira ngo noneho umunyamuryango wuzuye wa Life Leadership. Ibi bikaba bikorwa nyuma y'amasaha 28 nyuma yuko urangije kwiyandikisha. Iki gikorwa cyo kuriha membership gikenera $60, akaba ari n'amafaranga uriha buri kwezi bidashimye kugira ibindi wongeraho, kuko iyo ushaka kubikora wubaka akazuza kawe n'umuryango n'amahitamo yawe, kuko iyi ntambwe kugeza ku mushahara wa buri kwezi ugahabwa n'amahirwe yo kuzamurwa mu nzego z'ubuyobozi, kandi bikakubakira kazoza cyangwa hazaza kukugeza ku bihembo bihoraho kandi bifatika, ndavuga ibitubutse. Iyandikwa rirangiye uhabwa nimero ikuranga cyangwa si badge number.
y'akazi ari nabyo biguhesha uburenganzira bwo gukora muri Starfish Platform ugatangira ibikorwa bikugeza ku buzima bwawe wahoze wifuza. Ikiganiro cy'uyu munsi tukigarukirije ahangaha, tukaba tubasezeye tubifuriza ibihe byiza no kubaho ubuzima bwiza mwifuza naho ubutaha. Yes, nagutinda cyane rero, nago dutinda rwose, twerekeze muri ekipe ya APR SC. Iyi kipe imyiteguro yayo reka tuvuge ko yagenze nabi. Imyiteguro yayo yitegura imikino mpuzamahanga, nituvuga ko yagenze nabi ntago turaza kuba tugeze dute. Ntago twaba tubeshye. Ni imyiteguro yagenze nabi ku rwego, yaba mu kibuga, yaba hanze y'ikibuga, ahantu hose ni imyiteguro twavuga ko rwose itigeze igenda neza. Reka duhere ku bafana. Abafana bafite ikibazo cy'uko ekipe yabo itari kwitwara neza. Bafite ikibazo cy'uko ekipe yabo itari kwitwara neza kandi ni nakukuri. Ariko byibuze bamwe muri bo bari bikamaseburira bisi yo ku butaka rwose ngo ni indege igendera ku butaka, ngira ngo mwabibonye no ku mashusho natangaje nyine nerekanye agaragaza impanuka yabaye. Ni bisi nini cyane aho rwose aba bafana bikamase baravuga bati reka twere kuyitererana burundu, bata ejo batazatsindwa bakavuga ngo ngerererererere ngo twabuze iki, twabuze support. Abafana bari kamata uyu munsi nibwo nyine nibwo bari bahagurutse ku mugoroba w'ejo, nibwo bari bahagurutse ariko batageze kure rwose, bageze ahitwa Inyagasambu. Ahitwa Inyagasambu, niba ariho bavuga ngo Inyagasambu rirarema sindabimenya neza. Bageze aha hantu bakora impanuka, utajya ngo ni impanuka isanzwe, ni impanuka ikomeye mu nshazami. Imana iborohereze, Imana ibafashe, twese turi aba sportif, even niyo twaba dufana Rayon Sports, even niyo twaba dufana Police, even niyo twaba dufana indi kipe ariyo yose, ariko ni abanyarwanda bagenzi bacu, ni inshuti zacu ziri mu rugendo. Bakaba rero bakoze impanuka ikomeye cyane. Abafana ba APR FC bari batangiye urugendo nyine rwerekeza muri Dar es Salaam gushyigikira ekipe yabo mu mikino ya CAF Champions League izahuramo na Azam FC ku cyumweru. Bakoze impanuka bageze Inyagasambu. Umwe mu bayobozi b'abafana Sam Kabange wari kumwe nabo yabwiye BNP Kigali FM dukesha iyi nkuru ko bane aribo bakomeretse cyane bikomeye, nubwo bivugwa ko nyine hari abandi baba bakomeretse ariko ngo bane nibo bakomeretse bikomeye. Imodoka barimo nyine iyo bisi yagonganye n'ikamyo, nicyo cyateye iyi manuka. N'ukuri rwose Imana iborohereze aba bakunzi b'ikipe y'ingabo z'igihugu. Aba bakunzi rwose bakaba bakoze impanuka, icyo tutabashije kumenya ni kimwe, ese urugendo rwahise ruhagarara, ese rwakomeje? Nagerageje kubaza umwe mu bafana ba APR FC, nizeye ko bagiyeyo, kubw'amahirwe make nsanga batagiyeyo, ariko turakomeza tubikurikirane. Gusa igihari nyine ni uko bane bakomeretse cyane bikomeye cyane pe, bakomeretse cyane. Ibyo byo byumve nk'ukuri, bakomeretse cyane. Ni amakuru dukesha BNB Kigali FM, dushimire mugenzi wacu Jarike imfura yacu, umunyamakuru mugenzi wacu guturuka kuri BNB. Ni impanuka ikomeye cyane, kuko urumva niba impanuka ishobora kuba cyakoze, wenda kubw'amahirwe kucyo dushobora gushimira Imana, ni uko uyu munsi wa none muri abo bose nta n'umwe witabye Imana. Ndetse bikaba bivugwa ko nubwo bakomeretse cyane cyangwa se nyine bagize impanuka bagakomereka bikabije, ariko kubw'amahirwe rwose nta muntu wari witema Imana. Bikaba binavugwa ko n'aba bakomeretse cyane uko bigaragara bashobora kuzamera neza. Muri make birashoboka ko nawe ushobora kwitaba Imana, ariko nyine byose ni amasengesho. Reka dukomeze tubifurize kumererwa neza, by'umwihariko aba bakoze impanuka, hanyuma kandi n'abafana ba APR muri rusange, abakunzi ba APR muri rusange, bose tubihanganishe rwose, tubihanganishe, bihangane. N'aba ngaba bakomeretse baraza kuba bamera neza. Twebwe reka dukomereze muri APR. Dukomereze muri APR.
muri APR iki kipe nyine ku cyumweru irabihura na ikipe yitwa Azam FC hariya i Dar es Salaam, eh mugi munini cyane rwose. APR irabitana mu mitwe na ekipe ya Azam FC, ariko igihari ni ekipe ya APR igiye muri AA muri Tanzania izazana ifite ibizaza, eh he undi hari umuntu tuziranya kenshi iyo yagasomye avuga ngo ijyuta juta, eh iyo tuvuze ngo ijyuta juta just iragiye, ariko harimo ibintu by'ibibazo nyine, yaba mu bakinnyi, yaba mu bayobozi, yaba mu batoza, none nyumvira no mu bafa, impande zose nta ruhande na rumwe rumeze neza muri AP. Muri ikipe y'ingabo z'igihugu harimo ikibazo gikomeye cyane cyane, ariko ku buryo wowe udashobora kubyumva. Icya mbere, umutoza Darkonovic ni umukino agiye gukina ari ku gitutu, kuko ategetswe nagari asabwe ategetswe gusezerera Azam FC, ategetswe urumva ategetswe kuyisezerera, bitaba ibyo nawe bakamusezerera, nuko ngo ni do or die, ni game zizanye izi ebyiri agiye gukina na ekipe ya Azam FC, zishobora kuba game zizanyuma cyangwa zikaba iza mbere, kuko arazitsinga uko arebyira agasezererwa nawe bagahita bamusezerera. Ibyo ni ukuri kandi muzabibona, urumva. Uyu mutoza yishyize kuri pressure, anashyira ubuyobozi kuri pressure rimwe na rimwe, nk'ubu yaza kuba ari gukinisha aba bakinnyi b'abanyamahanga, naga tuba turi ku blaming umutoza, tuba turi ku blaming ubuyobozi. Bayobozi, kuki mwaguze umutoza mubi? Kuki mwaguze umutoza utari gushobora kubyaza umusaruro abakinnyi? Uyu munsi wa none nibyo turi kwibaza, tukavuga tuti bayobozi, kuki umutoza wanyu bimeze gutya na gutya? Ariko ukumva ko ikibazo tugifite ku mutoza, ni tugifite ku bakinnyi. Ariko uyu munsi wa none iyo aza kuba yarabakoresheje, tuba tuvuga tuti APR, kuki mwaguze umutoza w'umuhanga mwarangiza mukamugurira abakinnyi babaswa? Ariko twese turabizi ko aba banyamahanga ntawe ubishidikanyaho ni abahanga pe. Mu gihe gito babashije gukina Rich Mundira Mutei twaramubonye, uyu Mamadou Sy ni top scorer wa APR muri CECAFA, udutego tubiri, mu bitego bine batsinze harimo bibiri bya Mamadou Sy, mumbabarire uyu ni rutahizamu kandi ni umusimbura. APR itaratsinze ibitego byinshi, muri ibyo bikiya batsinze bitarenze bitanu harimo bibiri bya Mamadou Sy, nta wundi mukinnyi ufite ibitego byinshi gutyo, kandi yari umusimbura, yaratweretse atwereka ko ari umukinnyi ushobora kugira byinshi agufasha. Rich Mundira Mutei muri match nk'ebyiri eshatu yakinnye asimbuye muri CECAFA yatweretse ko ari umukinnyi udafite uwahanganye nawe muri APR, urumva. Ariyo Muswane ni umukinnyi watweretse ko ni umupriva, ni umukinnyi ubundi busanzwe umudefanseri, ariko mu mikino ya CECAFA yagiye akina no kuri gatandatu, umutoza yagiye amuhengeka akamukira kuri gatandatu, ibi ni ukumwepoza, yarabitweretse. Aba ba Godwin Odibo, uyu munyanigeria kuri Simba yagiriyemo, tubona niwe mukinnyi wenyine muri APR ufite ubushobozi bwo gucenga akaba yatera mwiza abo ba muzungu na ba Byiringiro ba Mugisha Gilbert, byari byabayobeye, urumva, byari byagize gute, byari byabayobeye. Uyu munsi wa none wishyize kuri iyo pressure, nk'ubu ngubu uyu Darkonovic iyo aza kuba yarabashyizemo kare, uyu munsi akaba ari buze gutsindwa na Azam. APR S yari gukora assessment ikareba igasanga ikibazo ifite, wenda si n'umutoza ahubwo ifite n'ikibazo cy'abakinnyi, ikaba yamwihanganira ikavuga ati ni umwaka wa mbere, umwaka ukurikiyeho tuzagira gute? Tuzakugurira abandi bakinnyi, umwaka ukurikiyeho. Ariko uyu munsi wa none ntabwo uzabwira umuyobozi ngo nyine abandi bakinnyi nabo baguhaye utarabakinishije, no. Uyu munsi wa none bashobora kutagira amahirwe. Uyu munsi wa none APR ifite abanyamahanga barenze cumi, narabivuze, ariko narabivuze ni ibintu bizabagaruka mwa makipe mwe. Iki kiganiro nacyo naragikoze ni kubara abanyamahanga amakipe afite, ndavuga ni none aba banyamahanga APR yaguze, aba banyamahanga Police yaguze, niziramuka zisezerewe mu mikino nyafurika, niziramuka zisezerewe zizabakoresha iki?
kandi nabyo bituruka kuri bamwe bashaka kwigendera. Ibi bintu reka kano kantu ngavugeho, Ferwafa mwakoze ikintu kibi cyane, mwakoze amabara. Ibaze mutumye ama ekipe agura kubera ko Rwanda Premier League yari yabitangaje, mutumye ama ekipe ahubu karagenda araguza abanyamahanga 10 n'abangayi Police ifite 10 na uyu munsi Police FC yagiye gukina na APR ifite ikibazo cyo kubigiye gukina abanyamahanga bayo itabakinishije. Uyu munsi urambwira ngo reka nkubarira abanyamahanga bari muri APR. Pavel Nzira ni umunyamahanga, Ariyo Msuane ni umunyamahanga, mu kibuga hagati Dauda ni umunyamahanga, Tadeo Ruanga ni umunyamahanga, bose babaye bane. Uragenda ujye kuri Richmond Ramtey ni umunyamahanga, abo si batanu. Nujya kuba imbere Godwin Odibo na Chidebere Nobodo ni umunyamahanga, abo si barindwi. Ramine Ba ni umunyamahanga, umunani. Victor Mbauma ni umunyamahanga, icyenda. Uwitwa Mamadusi ni umunyamahanga, icumi. Kandi ubwo njye mbashije kubara babandi bashobora kuba bagira bate babanza. Uyu munsi wa none n'ubundi APR iraza gutegekwa kugira bireka, kugira bireka niba nagaragare kuri 18 n'umuri bari abane b'imbere, Victor Mbauma, Ramine Ba, Godwin Odibo, ahubwo ni batanu. APR ifite abanyamahanga batanu b'imbere, bose kandi babanya bose bifuza gukina, bavuga bati nitudakina turataha, ati turataha. Abo batanu narabibonye ejo bundi Mbauma asimburwa na Mamadusi kuri Super Cup yararakaye cyane. Uyu munsi muri APR Yesu hari ikibazo kibaza ngo ari Mamadusi na Victor Mbauma ninde uzabanzamo, kandi bose uko ari babiri barashaka umwanya. Ramine Bawe ategetswe ngo umupira azi ategetswe kubanzamo. Ukibaza bizagenda bite aya makipe? Ferwafa hano mwakoze ibara pepe, mwakoze ibara byibuze iyo baza kuba umunani, kuko APR ifite batanu b'imbere kandi bose bategetse cyangwa se bategeka ekipe kubanza ko bagomba kubanza, kuko Ramine Ba yabwiye APR ngo nimwongera kunkora ibintu mwankoze kuri Super Cup, nimwongera kunsuzugura bigeze hari njyewe ndaza mu mereri zireta mite nisoke. Ati didi zireta yanjye mube mwishyira ku muryango, njyewe ndaza nyifate mite nigendera. Kuko ngo Ramine Ba ni umukinnyi ubanzamo, uwo Godwin Odibo ni umukinnyi ubanzamo, Chidebere Nobodo ni umukinnyi ubanzamo, bo si batatu, Mamadusi ni umukinnyi ubanzamo, Ramine Ba ni umukinnyi ubanzamo, si bane, na Victor Mba umusanzwe ubanzamo, abo ni batanu. Ubwo hasigaye umunyamahanga umwe, Ariyo Msuane ni umukinnyi ubanzamo, Dauda we yaraziciye impaka, Richmond Ramtey abafana bamukunda kubi, abakinnyi umunani bose bategetswe kubanzamo. Kandi ubwo muri abo umunani ndi kuvuga ni abashyashya, urumva? Abo bakinnyi ndi kuvuga muri abo umunani harimo barindwi bashyashya, ari nabo bategeka ekipe ko bagomba kubanzamo. Kandi ubwo simvuze Tadeo Ruanga, wenda we APR abafana bo baravuga bati no kubagaragara kuri 18 ni agasuzi. Ati umusimbura wa Dauda azajya bamugira neza Froduar. Ariko nanone nyine ukibaza ibi ni ibiki? Ubwo Pavel Nzira we mwizamu arimo, ese APR zafata risque shyiremo Ishimwe Jean Pierre? Cyane ko njyewe ariwe nihitiyemo, nzakomeza mbisubiremo, Pavel Nzira ni umuhanga ariko utarusha Ishimwe Jean Pierre, nzongera mbivuge. Ntagakwiye kuba ari umunyamahanga ubwabyo, agomba kuba arusha Ishimwe Jean Pierre cyane, none nta kintu amurusha kidasanzwe, akwiye kwicara abandi b'imbere ahantu hari icyo muri APR bakabona umwanya. So muri APR FC rero uko bimeze, nako kajagari kari muri iyi kipe, ni wo mwuka uri muri iyi kipe, bagomba kuba bakina ekipe ya Azam FC ku cyumweru. Ni imikino tuzagukurikiranira tukakubwira buri kimwe cyose kigezweho muri iyi ekipe. Munyemerere ncumbikira aha, ndimo ntohoza amakuru menshi cyane muri APR buri kimwe cyose, ariko muzagenda mugikurikira hano gatanu kuri gatanu. Njewe nitwa Jean Bosco Abayisenga, aha ni kuri Lisa TV. Twizere ko amaze gukora subscribe kandi wafunguye notification kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ndagushimiye cyane.